muri aba bombi kuri wowe ninde wafata nka misi ibihe byose si byacitse se baracabirisha ibyo ngibyo byashobora ko uyu munsi tanwa yarapfuye yego urikumva ndakumva mu mukiganiro twashi live tugomba kubanza na haleluya ye agashima uwiteka kabisa agikoze ubuhanzi bwa rimwe yego haleluya ta haleluya agaskwigire ngibyo niko ndumva ibintu by'ibinyamuneza binzamu kukunyeneza warakoze kutankoze isoni duratunzwe n'imiziki iriya haleluya yavaga uku kuntu nari maze kuriyorayizinga ko gupfa k'umuntu ni ibintu byoroshye ni amasegonda umuntu akaba ari inanguye wihangana nsa dore usigaye ucuruza imyenda twayamamaza none se ari kumbaza ibintu byo mu iriya modoka uba ushaka ngo ugane mu modoka yabaye kuri mubaze ngo gute ushaka kwinjira mu modoka yabaye kuri Don't choose live haleluya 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 amen vuga ngo hey nubwiririmba ku bintu bya sabi nubwo haririmba ngo papirapa bantu mwese yajugumije abantu ntako atagize ibyo kujugumira ubihinduremo agakisi nuka wari urajugumiza urukumva ngezemo mbiga nuka wari wikirusha nasaba mvuze mu ndimi muravuga ngo ndagaswingiye ewe dato we turisa kabisa yaya pete bimeze bite nawe mwuka wera ibintu ngore nawe wafashwe ryari kuva wavuga kuva nakubona muri arena umuntu wakuzamuye kuri stage ya kirizo ujya gushima imana kabisa ngo nurahirimbye amen wayobeye hari ahantu ute nsanga ara ntabwo ari aho kuyobera ari ahantu ni sawa cyane kabisa byagenze gute ako nk'ubu iri haleluya nibo warayumvishe neza wumvishe ubaye nka gute si wamaze nk'ibyumweru bibiri we aya da iminsi si wamaze nk'iminsi nk'ibiri utagira intuzi igeze ku buryo ntajugumire iriya haleluya imbaraga zayo iriya haleluya yarampinduye yamumabize iminsi biratagira wari seri ariko uzi ko wanapfukamye kabisa oya tuba tugomba gushima imana iriya haleluya yavaga uku kuntu nari maze kuriyorayizinga ko gupfa k'umuntu ni ibintu byoroshye ni amasegonda umuntu akaba ari inanguye yego kurokoka ayo masegonda y'urupfu udateye haleluya nka ziriya kereka wenda utazizi utazi n'umumaro wazo nibwo utazitera bivuze ko wasomye urupfu kurusoma kandi habayemo amaderegiti make nyine mbona ko ntago ruba ruri kure yacu warungurutse ku muryango wawe by'imiryango yawe n'impfu zawe ntabwo nabasha kubimenya neza rwose nyine like watestinze ko ukuntu abantu bapfa niba wumva amakuru ngo abantu ngo bari bari mu modoka ngo imodoka ngo iragwa ngo abantu bose bari barimo barapfa ayo makuru akakunyura mu matwi nawe imodoka wari urimo igakora impanuka ntupfe who you do not sing haleluya like that ongera uvugire kaka rero yasubiremo gereza mikoro hirya yikubite petero igereza mikoro yikubite kandi aho kubita haleluya nusha yikubite uvuka kugira ngo bambe babyabyere
kwebwe turavuka baraki bazije nagutangirira tujane iragutangirira Tera mashata. Imambi ya leruja. Sabi muminota ya shuwa kakakuwa ubutugani. Yara pfuye tukwana kwa zizini mungu. Yara pfuka mjera wana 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 pfuka mjera Tugomba kubanza na leruja ye agashimu iteka kabisa. Ajikozumu hanzi karimu. Yego. Leruja ta. Hallelujah! Hallelujah! Indi. Hallelujah! Amen! Ndakijijwe ariko ire nari maze kohereza message y'ubutumire urayikanze oya bwikize nyuma y'ibintu yabakijwe mukandida wakitsa oyire meza isa oriyo hereje oriyo hereje kandidoga kuri Instagram yarahereje kuri Frik Kuri furikiri oya ariko ya dupfukamije ameme nawe rega ababizi cyangwa akagutuma mu nyamabanga batumye Frank abine katwe tukubaha ababyeyi bacu ndari impamvu buri iyo leruye nta muntu twapfukamiraga twapfukamiraga uwiteka Imana ubasha kurokora ubuzima bw'umuntu ariko se sinumva ngo naho ngaho ngo abazajye ngo bagomba kuba bakicije bugufi none hari aho byari ngombwa nta kosa twakoze ariko hari ugize ko accident ari seriye arugiye wa turi nkuvuye juri ijisho kabisa ariko wibaze kuntu icyuma cyaho kubisa n'igikubite mu jisho m'imbere muzi se ko na ntuza ndatubwiye ngo uriya muhungu yagwira ijisho he abantu barabaza batagwira ijisho ate asize nimba atari igipfuko ndakimaramo igihe da ngo umucamanza ngo yarabashimu ngo numvise fenomene nk'icyo zo kubura barambwiye ngo mureke inzoka muri abantu bakuru murataka ngo ariko iyo kugwira ijisho ngo bazanaga ifoto bakamubata ijisho mbe gukora ryaba yatse ariko tubona ari ingumi akiyega amaso arigwiriye abantu bari bavuga bati barya ngo wanga kwiruka ukagwira ubusa ubigiye kuba kugwira ijisho akaba ariryo ryonyine ryangirika ariko wowe ni hejuru y'ijisho ni ibintu bigaragaza ninde wari utwaye abasitari muragorana ako abasitari mukagorana ubu waba wambaye icyangwe nk'iki cyiza ukagira ibisubizo birimo umutima mubi imana yaragukijije umaze gutera ruriya nkiriye cyangwa nkure kuvuge nanjye ndavuga wowe rega niyo utavuze biracuruza kwa actinga gusa wihangana nsa dusa gacuruza imyenda twayamamaza none se ari kumbaza ibintu byo mwira modoka w'ubushaka ngo mugane mu modoka yabaye kuri mubaze ngo gutera ushaka kwinjira mu modoka yabaye kuri ariko byo ndo byumva rata pita urumva aka kantu k'imodoka sabe kamute hahamuka kamubaza ho gake na modoka yarakunda cyane naho se wa mubyeyi we ibintu by'imodoka ko mbyihoreye muri kizanye ibyiki ndinde wo kukubabaza rero ntabwo uri umuntu wa mbere uje kwirukana umunyamakuru mu kiganiro turabimenyereye biboro birashoboka nabonye bari kumwibita muri pisine kandi nari nzi ko bigoranye kugira ngo azapfe kwibera muri pisine urumva imvugo bitakoresheje
ku buryo wangereranya na DJ Brian. Sinzi ibyo by'aba DJ bawe sinzi uheruka kwibizwa vuba se muri piscine. Urayera abanyane ro dance piscine. Itiranye piscine abantu bagogamo n'amazi hagarikamo uhitiranye na Yorodani. Rasi piscine tabiye. Uko bahatuye bafurira mura ndetse rimwe yarabonetse gatoya. Ari amazi ya piscine ubundi aha ni munini ahaga basa neza. Ariko aranasimba. Ariko Yorodani asa neza. Ntabwo Brian yarashyirije. Kuko buriya umuntu ashobora kujya amakoga akaba yanayanduza. Ariko Yorodani yo hamva bibizamo baba yasengera basa neza. Yorodani iri ahi turi imbere. Bibyitiranya rero. Yego rata. Wari uvuze nde wibiye. Wari uvuze nde wibiye. Mu byibijwe. Nge navugaga ko na Peter bishobora ko bishoboka ko ayo ntibyakunda kwirushya rwose kwigora iyi ni imandwa nta rupapuro rujya rwibira amata akanyamaswa mu rugo wari waba n'urupapuro rwibira mu mazi ariko rero mani byanashoboka mbese umuntu nabonye Musanze saa cyenda z'ijoro yambaye ijire ntabwo uri wambaye kuvuze ko wabonye ko Peter ariho ubonye ari guterekeye wari ubonye ari gucuragura oya yita umucuraguza namubonye Musanze saa cyenda z'ijoro yambaye wowe wari uriye ubwo ngubwo ni mu rugo hari ukuntu ushobora ko ugiye gusoba ntabwo dufite wese mu nzu kandi ubwo nari muri tuwarete nyine niba ubyumva oya ntabwo wasohotse ugiye gusoba nasohotse ngiye gusoba unsangamo dutuye oya ubwo ko tuba tubugeje kure abantu wasobaga bambaye abantu babaga cyangwa usoba mu ruhame dore ngo kaba kaburya ngo kugira ngo ubone ijisho rye ngo byari kurutse ukabona ubwambure cyangwa niyo mpamvu nawe washyize iri neti ubwo ko pe urambona nambaye ijisho ubwo ko pe ugiye gusoba kandi oya murababaje cyane ubwo ko abantu babaga ikiganiro mu gisobemo uyu nawe rero arirukanze cyakubwira ibyo Austin yakoreye mu ndirimbo ye yaye nditwa umugisha ngo ugire ute harya ukagira ute ngo wikanira umugisha wundi ahubwo musabe kora numva mufite impano zijya kure content n'imwe niko munsabira na Austin bahuje Nwaza kono mwe shumari limba baze. Umwe ngo kwa ribi kome. Mboga zibo unyuburi. Ya. Na baba. Ari kwa mga ni saa. Mga no gutaro. Mura seso. Mga no gutaro. Mura jiji. Sino vugira yenju. Mga na taro. Afugira fe. Simba kurika. Taro karero. Mitarukiri. Kwa kwa nchiri mchigandano njira kwa wanu wabi woni. Ari kwa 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 churi limba nezu. Anamba ye nezu. Unamba ye nezu. Ni kubuda saba zigafite iduka ricuruza imyenda. Nakoze cyane kabisa. Mu mafaranga make mfite nzaza kugura yo umwenda. Iki cyangwa iki nizo kizima? Ngo ni bimusanze. Ibi musanze? Ahagana he? Ni nyuma y'iradio yitwa Energy mu rya gatandatu. Ku rya gatandatu. Inyuma ya Energy Radio. Uba wibereyemo? Cyangwa usiga mu mwana? Muri weekend hari igihe mageze. Uhibereye yitwa Nsabe Collection. Ubwo n'abantu bashaka kumubona. Sini cyatari kubera ko ngo muri weekend aho uri hose barabikuzanira. Oya. Ni Kigali, si byose? Ni Kigali. Amakuru manya mfite. Wowe ufite ikintu wakunze nyine ukagira. Nge nakunze izo sandari. Wazimpaye. Izi ngizi ukarangiza. Ni umuntu wenyine mu Rwanda uzambaye. Nago ni mu Rwanda no muri East Africa. No buhe bwoko? Buraje. Yo, wabangura ukagera naho kuvangura imbere. Oya urumva iyo wambaye umwihariko ibyo ari byo byose ufite inkomoko uwo mwihariko ukomoka mwari mwiteze iki ari ikindi nta kindi ari we gusa aho ikindi yakubwira kitari kiriya nicyo gusa ingura yabaga yakerewe yego naho se umuziki ukomeza kuririmba baro tuba twinshi uririmba
uteganya kukora cyangwa ukwiyateganya ndabiteganya ndabiteganya kandi ma Filipita na Costa twitegeye ntansa ako nzaza komeza gutungurwa uracyatungurwa nzakomeza gutungurwa ako da ari giye muzajya kumva mukumva nazindutse neza yego nareka kuzajya ngira intuzi gisa ko bizakunda ako na nibiba bibi namitse tuze nafite indirimbo eh kandi babirenze ariko mwegeranya abantu ari yo muhanzi kugita cyabayi abari umuhanzi bitsutsu si byinzo baturusha ikinini kurusha n'indirimbo ariko yamamaze Gumana ya. Ibyo ishyari koko. Uhanganye na mitsutsu. Ese kantu kihangano kaza ni iki? Turimo gushaka kutubuza kuririmba. Mupfa inzobe. Ukuna ko kaboro akavuze. Wagira ngo wari waramuhize nyine imyaka myinshi tu. Ufite na mitsutsu wakigaragaje. Mukekereka kuba inzobe. Yajya mutaduteranya. Cyane ko. Ubwo mutsaba arashaka kunzana muri cases. Nse kurimo kwijijisha ntago ari wowe bahashinja kuba warazimije mitsutsu. Abinzi kandi njye nyine ubyubize hino. Ubwo urisha kugira ngo ntabwo ubibarije igiko. Wowe urashaka kuzana muri kesi zawe. Cyangwa wagira ngo ntibivuge. Aya ariko cyangwa ariko we yewe. Cyangwa gisubize. Ubwo ngubwo akagambane kawe na Kinamani abantu bagume bakavuge tukihorere. Ye! Tubice ku ruhande. Ibintu bivugwa bizwe zabisubise nsubize icyo kibazo tukubwire na hoteli mwahuriyemo ahagana mu masaha mu gitondo saa 5 nsubize icyo kibazo cy'ukuntu wamukuye ku mugati inde mitsutsu gute gufata kunda mitsutsu birakumarira iki gute nyine gute suragira ngo nkurambike ibiganza kunda kugira ngo ubone uko bayifata nyine ntabwo ngire nawe nyine kubyumva neza sindi kubyumva neza ubundi nago njya nivanga mu bibazo bya protein ariko ibyo akomedi byo ntacyo bitwaye urukumva nka kandi aya abagiye nivangamo abakomeje musige mu byivaga nabonye samara giye mu nteko eh samuzugwesha agiye kwiye mamaza kubitondera ubu ngubu samusoni mana mwemereye iya mamaza uba ari ku rutonde abanyarwanda bakataje abanyarwanda twabamenye ariko ngo yashutse barafinda ngo aragenda baramwemera warasigaye ariko nako bataye bataniye umwanya umwe wazahagararira ba Filipita ba Dani ba Irene urubyiruko kuriyo kandi wavanga Filipita na Irene kubanza amasaka n'amazakara meno navuga ngo urubyiruko none ukikiramo ntabwo ibyo bintu bijyanye ntabwo ndi urubyiruko okay ariko muratuma tana dasubiza ikibazo cye mitutsu mumeranye neza na mahoro ibihugu biragenderana ibihugu biragenderana kandi nababwiye ngo ntago nsabe njya nivanga mu bibazo bya politiki wejya mu bya komedi gusa umunyapolitiki hagati yanyu ninde eh umunyapolitiki hagati yanyu ninde none z'ibyo bendera mushaka kuzamura nzi ryari cyo ah ndabyibutse wa mugani kuko mitutse ari gizi rimba mamaza his excellence ah ubwo yabaye umunyapolitiki simbizi simbizi kabisa kandi nawe dore wongereye competition kuri mitsutsu uracyamugora yarahanganye na Senderi yarambwiye ati indirimbo ya Senderi uko yazamukaga niko nanjye yanjye nayireba kukwizamuka none nawe wiyongereho ahubwo irandirimbo muzagire muzayikorera ubuvugizi nyine icyo yayikoreye kizagire ako twakoreye ubuvugizi abana bahabwa ibiryo dukorera ubuvugizi abajya kwiga bariga tugeze no ku ndirimbo koko ubwo ninjubaye nk'aho nyobye ako kajwe ubivuze muri konkunze cyane ariko ntatarajya kure nabonye upostinga ko ufite igitaramo cyawe bwite kabisa itariki irahari iyo tujye kandi kubujya ku itariki wenda uragisobanura iyo ideyaje gute kwa ku gitaramo cyawe akaba ari cyo twivugiraho ubundi abantu uko bambona mu bitaramo by'abandi ntabwo ntekereza ko baba binjoyinze nsabi ijana ku ijana yego
no kuvuga ngo hagomba kubaho igihe cyuko nsabi yazatarama byibuze nk'isaha imwe ari wenyine mu gitaramo cye nyine yiteguriye nabyo kuvuga ngo iminota ngo yatujyanye ngo ukine ibyo bintu nyine ni ibintu bikenewe kandi ni ibintu bisanzwe ku muhanzi kuba yakora ibintu ku giti cye akagira ibyo yitirirwa ku giti cye ni ibintu bisanzwe binomo nibyo nagendera navuga ngo ngomba kubikora cyane ko nabantu benshi babinsabye nkabona request ni nyinshi nkavuga reka mbikore wafashe itariki na venue birahari cyangwa nafashe ukwezi ukwezi kwa kangahe ni kwa kangahe kwa 10 kwa 10 imyaka uyu mwaka kabisa Wow. Uratekereza ahantu ushobora kuzakorera? Ni muri ka Kigali na kure yawe. Venue warayifashe? Ni ukuvuga ngo nibyo ni ka Kigali nyine. Nibyo biri muri process. Cyo ngicyo kiranza namo. Fakuta zatumira amarundo gusa. Umura. N'abanyarwanda. Gusa. Sabe. Bazire narakubwira wowe nafite amakuru abihagije bose aho ngaho tuzaza mu kwezi kwa 10 uko ubise waravugwa kare nuko munana kwa 9 ubundi dutarame kabisa ubwo wenda update zindi tuzajya tuzibona gakeke oya tuzazimenyeshwa sike sigari wowe ni gitaramo cya mbere cyawe nk'umunyarwenya apana nk'umu fashionist oya nk'umunyarwenya apana nk'umu design si kintu gutegura bikugoye oya nago bigoye ubundi ikiba gihari kigoye kurusha ibindi ni gufata umwanzuro muri wowe ukavuga ngo noneho ngiye kubikora yego ubundi ikintu nicyo kigoye gusaba byitirira gushaka guhangana n'abaguhibira kamo bitaramusa ariko se baye nka yakanyine nakundi nawe yarambitsibirwa ndani nyezi y'ibazo byanyu simwe mutamikoro mu biganiro bitsibirwa ranzo baye nka yakamwana kwihita itora umva ibintu tuze ibintu biracyari muri process nibwo bakibitangira ngo barahanganye ariko wanahangana nsa none se nsa kari ubucuruzi kandi ubucuruzi bamihangana ikiguteye ubwoba niko ako bagize imana bakwicaza iyo hino ubunarwanye ubundi bari kuzi yabanka hano ariko muri atwa basabira ringi muri Kigali Universe yateje imbere imirwano da bararwana da kose nimba wumva ufite ibiro tugusabire wamwica ariko we ariko nyamara ntabwo noroshye ndikasha amakoke kumugeza hasi urabona byakora ndikasha amakoke yego ndakurabuye wankubitira nsabe ndakurabuye nsaba kwakubita da umugabo nakore hano oya ubwo ngiye nshyiriho amafaranga nsaba oya niyo kipe mfani ushetetse amagare shatani ndagushetera si ukugenda tuzamura rambika wabyumvishe Ushize hangare. Tsabi ntago namusuzugura. Kuva imusanze kugera I Kigali. Yego. Esanse yaho ndayigura kandi yarahenze. Angahe nyine? Ibihumbi 50. Akubite kwaga. Akubite musengana. Nashyira amafaranga afatika. Awe rero. Washyize wa yawe se tukazamuka. Amadorari banjye mire 700 naza. Ndashyiraho nakuye hehe kari umuvoronte ko nyine umuvoronteri ugushorera dukora ndaje mpamagara umuterankunga ndaje mpamagara umuterankunga aza ushaka indi biryo saba bamaze kwegura ariko amugire inama zatumye ibintu by'ibipirizo umuntu afite iduka dore so uja gutengukera ivu mu Kigali umuntu afite iduka ry'imyenda so uja amutwara nge mara kutiza utwenda araje ajya bikoraho gatoya ariko cyangwa ikibazo cyanjye sinzi niba kibonye neza uyu ni umukire ongera usubiremo ikibazo cyawe ikibazo kiroshye gutya tsa kugira ngo urumva mu bucuruzi habamo ihangara ntabwo ari uko riteye ubwoba cyari ikibazo nta nubwo risaba ngo rikorwe mu buryo bubi burimo violence n'ibindi ni ihangara risanzwe nyine ushobora gutwara umuntu isoko akagutwara isoko ni ngumi wana imukubita buriya nabyo bishobotse ni ukuvuga ngo ahubwo ikibazo ni bishe mu manager wakubitwe muri uno waka nakavuzeho kubiswe mu manager mugenzi we oya
Niba twiyemeza gusupportingana nago umuntu yagukenera ngo we no mukenera ngo agutere umugongo ya azamfasha nkuko nanye mufasha kandi nibyo byiza cyane ko ububona ko ari narwo ruganda rwihagarariye neza kurusha izindi z'imyidagaduro mu Rwanda kuko iyo hataza kubaho collaboration yaba comedie ntago tuba dufite ikintu nka genesis muri Rwanda ya Na guhangana kurimo kuba jeni zibaho nago bibuza ko ngo na jeni zizange zindi zarazimye ngo bozigera nka nyombe ngo na jeni ziza ngizindi ngo mpyo bozabuze nka nyombe za munyarwanda gozarizihe aramunyarwanya ngo wakiriye ba munyamerika ako cyo bivuga neza ko so ari kankabanza nkanyura hirya no hina kambwi uca hirya no hino utwaye iki igihe cy'inyarwanda na dufite amatumirwa bandi gutaraza kunego niko karuka kurasa kunego tirafu uranaryamye bakubujije guca hagoze yudi arambiye ngo ubonye ndeka guca hirya no hino none uraharya none uracyarabisekamo hagoze ibi reka mbibaze gutya rata nsabiwe n'uko kamavuka ko no kuza kwa Genesis kwirukanye izindi zirimo zaseka live n'ibindi byose Genesis za urabizi yego ufite amakuru oya ntago nyafite nari impaye ubundi karakameze nk'akana k'impfubyi kanireza oya eh kandi Meresa avuga ngo baramufashije bandese asankuse baramufashije yabivuze rimwe kabiri gatatu kugufasha uziko batangiye bisetsa ubwabo mu rugando urakoze rata nsanga kuba platform y'umunyarwenya cyangwa se umunyarwenya yahitinga bikuroha bari bahari ko bakomeza gukora ibyo ni ibyo biboro ni ibyo abantu bose dore ukuntu ibintu bimeze yego ubuzima ni nko mu kirere umuntu wese ufite amababa yaguruka yego kandi ntambutiyaje yabamo nta mihandi bamu urakatuga katuga girute ibyo birakureba usibye ko ngo hari abavunikiramo muri urwo rugendo rw'ubuzima ariko ntawo baba bavunye benshi turivuna uyu urakuze wowe bihagije bihagije mfite ubushobozi bwo kuvuga nk'umuntu wo muri 90 turi muri 2024 kandi akungoga kuze ubu kwibutsa peta kwangana na makanyaga bifumane oya ngiye bura ntago nja na unapfa kuri pfana icyo Petero urakuze bihagije ibyo bintu ndabyemera ikigaragaza kukuze nayo nago magambo uri kuvuga ngo muri 90 umva ibintu uvuze uzico sebu yashubije baba mubwiye gutyo sebu nagakuze sebu nagakuze birenze gukura ari ukuntu igiti ubundi kigira steps kirakura
kikazana uburabyo uburabyo bukavaho hakaza imbuto imbuto zikavaho ngo kiracyakomeje urugendo rwo gukura kikagera igihe nta burabyo nta n'imbuto kikuma kigafilipitinga kandi twari tugiye kuri sebu ubwo iyo tuvuye kuri filipita kijya kuri ubu pita ameze nk'igiti cyumye tumwase wakwasanaranumye wa muhungu na ureba kure uzi ibintu umaze kubona hanze aha ibyo rero nibyo byakugize sabi ureba kure naranumye pe ese pita wajye reka kubirebamo kuki ukunda kubireba reba umuntu erega erega irene hari ikintu utazi iyo udafite business zawe yego ubayindinge z'abandi nanone yabara akazi none wicaraho ngaho wirirwaho nta n'icyo ukora uburi byawe no kwitera mu by'abandi oyata wagira ibyo unyeganyeza bakavuga ngo ninde ubimenye niko biba bigomba kugenda cyane ko nahisemo kuba umunyamakuru reka tugende dusezerere nsabi twakire ahubwo mbere yuko nsezerera nsabi hari utubazo nshaka kumubaza tubaza agira vuba bakiremo ifoto ya mbere twihute tugira vuba rwose twirukanka cyane tuguruka rwose tutanatinda kugira ngo tumureke nsabi ifoto ya mbere kwitazara imico yayibuze amafoto kandi nayo tuyarwaniyemo bigiye kuba ibyo amba uramutse ugiye gutegura filime yawe urumva harimo role y'umuhehesi urabona rinde wayihamura babiri akayikina neza kuruta undi yinjiye muri beti ninde muhehesi uri hagati y'umuhe oya ninde washobora gukina ari umuhehesi kurusha uko abikora mu buzima busanzwe reba irandaro yabamenye ushyiramo nkuramo ushyiramo iyo foto dore yizumye ngo usigarane bamenya gusa kibonko mureke yarashatse igisubizo cyabonetse tujye ku ifoto ya kabiri tujye ku ifoto ya kabiri dore indoro tujye ku ifoto ya kabiri twihuta cyane aha hagati y'aba banyarwenya babiri urimo kubona ninde kuri wowe ufata nk'ibihe byose harimo Mr. Bean akabamo na Sharifa na Sharifa Chaplin uw'ibihe byose ni Sharifa kuri wowe asante sana indi foto twihuta vuba vuba tuguruka cyane nta gutinzamo umukunzi wawe agiye kukwerekana iwabo ngo uhure na se ugasanga bicaye muri saro hamanitsemo iriya foto yawe mani ni biriya biboro twirirwamo ndebera umujyo wahita ukora iki yezu we nubwo ari urwenya ubu ni bwo mbonye ko wavuye kure ntabwo ari ikibazo cyo kumva nyoko bukwe ari kuzuma ngo iriya foto amanitse aho rwose ni cyo yamakini na sobukwe tudutegereje umukwe baje kumutwereka urasa umuheha ndi kubona none ko icyo wanyweshaga umuntu hari abantu baba bari kwihuta cyane ese ku meza mbera ko mbona wayoba ni ameza ariko arangiza ngo arambitse nk'ibikarito ese subiza wabigenza ute ariko uzi ko ari n'umukobwa cyo kubaza umukobwa ziranzara se ntabwo uzibona dore ufite intandaro we arana ni namusohokanye koko wari wambaye n'agakote si uri kubona ko bijanye se n'udutari inyuma niyo yari deti ya mbere mugiyeho no kumanika iyi foto muri sare iwabo bifite impamvu urumva ko bifite ubusobanuro nahita mbwira mukama muka mukanyoko nahita mbwira ubaga ari umugore w'umugabo wa nyoko bukwe mabukwe nahita mbwira mabukwe niwe washakaga kuvuga burya wahita umubwira ute nahita mbwira ni rero nyirabukwe mabukwe nkubwiye mwana wa mani ibiboro biba biri gucangana cyane kabisa ahita umubwira ni rero mumbabarire ndi imbwa
nabo bakavuga bati icyemezo cyo gushingira imbwa duha umwanya tukiganire bakahita bagufata bagagwa mama wawe nukuvuga iki imbwa bakayiha nyina bati iyo mbwa muhiye nyina ubwo nyina ni iki ubwo nyina ni iki ubwo nyina ni iki niba yari imbwa rekeraho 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 buri intare byari intare intare byari intare inka nayo ikagira ngo byari inka inyana yari ingore none nzabavuze ko ari imbwa ngo yavuye ku kintu icyo kiganiro cyaba kirenze ari hasigaye ifoto imwe ari hasigaye ifoto imwe reka bayishyiremo tuva hano reka bayi baba we aba noneho ndabagerane wabamenye se byibura nsa bira bintu wabaga biyometseho rero uram niban kangufashe umwe niba havu wambaye umwenda w'icyatsi undi wambaye umutuku akaba ari ya cool nge nari ndi kubona ahubwo umva impamvu binchanze nari ndi kubona ari ya cool yambaye umwenda w'icyatsi nkabona abahavu yambaye umwenda w'umutuku bikancanga ntabwo yari wowe nturatuntu ubundi mbwa ntizireba cyane zirarihari umuntu wanjye ngo shimini yashyize mu kanwa uvuze ndavuze nti ikibazo kiragira kiti muri aba bakinnyi ba filime mu Rwanda ufite role y'umugore w'indwanyi ninde ubona wayiha akayishobora kurusha undi w'indwanyi kandi Ya bibazo bya politiki. Politiki kandi avuye muri komeda ye muri filime. Ngiye kujya hagati ya Filipita na Bahavu. Mbahagara. Abantu ari yasabaye Filipita. Twamgeze kuko. Rore wayihandi. Oya ariko ikibazo kibajije Peter. Ibibazo tuba twabite. Ndi hagati yawe n'igisubizo. Tuba twabiteguriye hamwe. Ndi hagati yawe n'igisubizo. Wari uvuze ngo hagati yawe nande? Ndi hagati ya Filipita na Bahavu. Tujye ku yindi foto. Uri hagati ya Peter n'igisubizo. Iyindi foto. Ambo! Wabamenye bo cyangwa nabo hari bya bintu bazabanurire nabo biyometseho ibintu ariko banaba minsi tu cyangwa byemera cyangwa byakunda ntago babura kuba ari aba minsi umwe ashobora kuba ari Mutesi Jolly ndari Pamela harya muri bara ajya kuvuga ibintu by'inyana zimbwa inyana zimbwa urabyihore wikihamagara kosa bikihamagara undi nishimwe nawe ntawivuga mu izina inyana zimbwa zihorere nta kintu mbavuzeho pe ntawivuga mu izina gira va Peter ikibazo kirabaza ngo muri aba bombi kuri wowe ninde wafata nka Messi ibihe byose si byacitse se baracabirisha ibyo ngibyo rakareka aho basamba ne aho ba oba sabani iwi suwe nyine aho ba prince kijanyirije ego ko ni utoranyije oya aho ba prince kijanyirije byahise bipfa ese babyanga baravuga ati ibi bintu byanyu ni bari uko bimeze mukura aho ngaho mumvana gasiha aho ngaho ehubwo rero nago aba mesi ni gasiha kandi nago wabirisha ibyo nago wabirisha ibintu banavuze None se ubwo aba Messi dusanga dufite nka Jolly na Naomi koko Garcia ubise gasa Garcia ahubwo uvuze ko mbise za Garcia ha zawe uzakora ugiye kuneranya n'aba Messi ibaze ndimo kuburana imanza zirimo nsabe n'umu Messi ngo bari kuburana nabo ndi namu Messi uzatereta nsabe aha warewa akamureke ambitereta Messi mwa yego yego ubwo wabereye abagabo ufite bangahe ziriya nzara bari bicaraje ku meza wabonye zitakwambika ikamba ziriya urebe ko ari z'umu Messi ari urebe neza nimba biburana umukobwa mukundana no mu minsi nawe arembezi
Niba ubigurana umukobwa mukundana nuwe musanza ariya na mesi Just enako nagarimo ariko rero duraba oye buretse nkubwire abantu bigirira amahirwe gugucya nimere yuko ushobora kuja kubona ukabona voka yimbyanuti iraje batize nsabi biti ni namahoro ati tujyame wa kwa muryame muryame yewe we nyine duku yewe tsa koko dukundana garagaje kamera hano dukundana naso mu message aka kamera we muno wa mbere ubonye umugore muri tombora eh harya mwari mwamanitse nde nande baba basubizeho okay arabonetse tombora tombora kabisa ubwo ni uwe uraho hijya tombora nda buryo ibumoso uraho hijya wambaye ikote ririmo indabo uwundi Ah wundi atari uwo ngo wundi wari uburi afite Ethiopia se shako iri mu kazi tuwe wemeje ariko ntaga zafunga inyenye eh ntaga yafunga inyenye warakaneye hita mu nzi zira de uri umusore witwa Michael Checheka Checheka bose vugukuvuya wo uriya si ubundi baravuze ngo topic babazana Naomi mu buzima bwe kurutize ugize ikintu uvuga kuri Michael Checheka tsa wikirusha taha nta kintu mvuze nahita babara funga umunwa rwose inzoba turusha na uzi inzoba kurusha nakinda kurusha wagize neza kuza mu kiganiro mwakoze cyane yego yego imana ikurinde icyo gitaramo turagitegereje yego harya filime zaho buzigeze zigeze kure cyane eh ahubwo we abantu mufite za decoder za canary please ejo muzashireho samo ya kuri za tv sure deal murebe shwa di nguba witwa nguki ariko barababonja uzi ko hariho numubonjoze eh hariho numubonjo za filme zabaye ngubunyobwa oye eh hari gi rire nabo basigye babonja ni mubona meze ubwanwa nkubwo unamwe mu bufite ntaco burukuba mu ndi nambe bigira ubwanwa imbeba imbwa eh imbwa imbeba ya nundi ntambwe imira ubwanwa Cha nago biba birukinga weri gutukana wambaye ikoti. Eh nago navugaga. Ibitu. Nago amagaraga. Nago nagutukaga. Ako siko rubyiruko nkanje. Ngirewe. Ngirewe. Ukomeye. Yego ye. Igiti iyo kizi giti butukanye. Ako nanone. Tsabe wabyivugiye ngo ngeze kwanya kubuka bavuga guti bwe. Niko yivugiye ako kantu kavuze nkaho wagira ngo ntabwo aribwo bwa mbere bakavuga yabyegereje umutima cyane wuwo eh kwasanzwe amuka mvundi we yego sha mwungikanye bwe wuwo bwe wuwo nyine nice kwaya yeye kadushano turi nza ngo turi mwigobe cyane misenga kibazo ndimo nashimira nsabi bakagira zigakomeza kubweza nurwenya asanzwe akora yewe yabanararikiye yitwa Sure Deal igaragaramo Seburiko ku munyarwenya mugenzi we ndetse nabamenya umunyarwenya bihe birebire hano mu Rwanda ngira ngo twihuta Peter twitegura kwakira undi mutumirwa karahabutaka naca gatoya kubaririmbye twaririmba mbogake tukaririmba mbogake tukamusengera nawe The Choice Live